Ariko amakipe ya hano mu Rwanda, sinzi niba mushaka ngo nzaze nikinira umupira rwose. Ubenza Oya, His Excellency. byarabananiye, mwebwe murifata byarabananiye. Wapi, His Excellence. Oya, hagati aho umwanzuro nshaka gufata nkanjye, ntabwo nzakomeza kwihanganira ibintu nk'ibi. Icyo nifuza ni uko njye nibanyirukana bazampe na bisi yanjye nyigendane. Oya, bisi yo rwose ntabwo wayibona. Ok, muraho, muraho neza mwese Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, mbanje kubasuhuza mu byubahiro byanyu. Aha ni byiza rero, reka mbanze nsuhuze abafana b'ikipe ya Kiyovu. Nibyo, kubasuhuza nabyo ni ngombwa, ariko ngewe nazanye hano n'uburakari bwinshi kipe, kuko ndagira ngo tubanze dusobanure, twumve ko isobanura impamvu yananiwe. Niyo mpamvu nagize ngo nitabaze abayobozi b'ikipe, tuzane hano bagire icyo basobanura. Aha reka tubanze umuyobozi ntasuhuze, dutangire. Yes sir, amazina ni Juvenal. Aha nibyo. Yes sir, nyakubahwa, njye amazina ni Emedi, nkaba ndi umuvugizi w'ikipe ya Kiyovu. Aha nibyo. Muri uyu mwanya rero ni byiza kuba twaje kugira ngo mbabaze ibibazo ndi kujya numva hano mu ikipe yanyu, kandi twasanga bidafite icyerekezo, ikipe nayo tukayishyira hasi nta kabuza. Aha reka rero umuyobozi w'ikipe ya Kiyovu asobanura impamvu hari ibyo maze iminsi numva ngo by'amarozi. Gira icyo ubivugaho twumve uko bimeze. Yes sir, kuri icyo kintu bari kudushinja. Oya, ntabwo ari ukubibashinja, nibyo, kuko ntabwo abantu bavuga ibintu bitariho. Sobanura impamvu tuyumvikana, twumve ibyo ari byo. Yes sir, bavuga yuko ikipe ya Kiyovu Sport nta hantu izigera igera mu gihe cyose ngo iri gukoresha ngo biriya bintu bya juju. Okay, nibyo ubwo. Wemeza ko mubikoresha? Biri muri shampiyona y'u Rwanda. Shampiyona y'u Rwanda ntabwo nshaka kuyijyamo, nshaka kugira ngo ikipe yanyu ariyo niyo naje kuganiriza, ntabwo Yes sir. nshaka andi makipe. Yes sir. Kuki uri gufata ibintu uburozi ukabishyira mu bandi bakipe gute? Ntabwo ibyo ari byo, nshaka kugira ngo uvuge ibyanyu Yes sir. kandi ubisobanure neza. Umuvugizi yatubwiye yuko ibi bintu nitubyize. Umuvugizi nkawe nka perezida yarakubwiye? Eh. Aha yakubwiye ngo iki nawe ari hano? Yarambwiye ngo nitubifata ekipe tukayijyana mu bintu bya juju. By'uburozi. Eh, wari Nshaka ikintu. Nyakubahwa arambeshye. Muvuge Ikinyarwanda mu rurimi rwacyo. Nyakubahwa perezida, ngira ngo ahari niwe wari waduporopoje ibyo bintu by'amarozi. Aho twagiye no kubashakisha abapfumu Tanzania bazadufasha muri ibyo bintu, ngira ngo ahari. Aha, ibyo nabyo urabyemera ko mwagiye gushaka uburozi? Yari yashyizeho ikipe ijya kubashaka, nyakubahwa. Aya, icyo kibazo rero nacyo. Ngira ngo ahari perezida we abizi neza kubera ko. Ariko nabyo birasekeje, ni ubwa mbere numvise umurozi yiyemerera akaruga. Aha ibyo mwashatse kubica se, cyangwa mwari mushaka kubamugaza ngo bajye batsinda? Perezida nawe nasobanura ibyo, ntabwo byumvikana rwose. Yes sir. Umuvugizi ibyo ari kuvuga byo aho ngaho arabeshya. Abesha gute kandi mwari muri kumwe? Ni ikipe yagiyeyo, niwe wari uyiyoboye. Impamvu utabyemera ni wowe washyizeho iyo kipe yo kujya gushaka uburozi, Birumvikana ntabwo wabyemera rwose. Umuvugizi yatubwiye yuko we n'abandi bavugizi b'ayo makipe bajya baganira ngo hari ukuntu bajya bafata ikipe bakayitaba ngo ntibibashe gutsinda. Yakoranye n'abandi bayobozi? Eh, abandi bavugizi b'andi makipe. Kujya gushaka uburozi. Ariko muri iyi minsi turi kwisubiraho. Ntabwo mukiroga se? Ntabwo tukiroga. N'ubu ngubu turi ku mwanya wa nyuma, ariko muri iyi minsi tugiye kureba ukuntu Bivuze ko yavayo. ari mwebwe mwabaroze cyangwa uburozi bwarakoze, eh? Oya, twasanze bidakora, perezida, rwose twisubiyeho. N'ubu ngubu iri ku mwanya wa nyuma, ariko tugomba kugerageza tukisubiraho Reka ikavayo. tubanze tuvuge kano kantu. Mwarabaroze, uburozi bwanga gukora. Aha ndashaka rero musobanure hagati aho, musobanure uburyo mwabarozemo. His Excellence, ni ukuvuga ngo perezida we amafaranga yatanze mu bapfumu yari make, baduha abapfumu ba pirate. Ngira ngo hari nawe arahari yabyivugira. Ahubwo mwebwe mukwiye no gufunga. Mukwiye gufungwa kuko kwifata mukaroga abana, urumva uwo mupira wazagira gute? Perezida, tubwire ibyo nabyo. Nta kuruga hano mu Rwanda, ntabwo twemera uburozi twebwe. Cyagenze bite? Saa rwose twashyizeho ekipe igomba kubikurikirana, tukagarukira agakiza. Aha mushaka kuza kubatizwa, ariko mfite amatsiko yo kumenya uwo mwaroze cyane ninde. Kuko iyo hazaga umuganga yagendanaga n'umuvugizi hamwe n'umutoza wongera imbaraga, nibo bantu babikurikirana, yadusobanurira. Nyakubahwa aratubeshyera, nyakubahwa aratubeshyera. Ni ukuvuga ngo iyo kipe yabaga yaje yaguze, yahaye amafaranga ije kuroga, nkaho ngo twarogaga ikipe turi bukine nayo kugira ngo ntidutsinde, ahubwo twe tuyitsinde, bikarangira idutsinze n'ubundi, bitewe n'uko bari bamuhaye abapfumu ba pirate badakora. Aha, ibyo nabyo nibyo gushimira Imana. Ngo bari babahaye inkoko. Mwabarogiye mu nkoko? Yego, Hari ibindi nyakubahwa. numvise ngo mwazanye umukinnyi hanze, niba ari nde kiriya kize niba ntabwo njya nyibagiwe, ninde? Uwungirije. Oya, sinzi umukinnyi mwazanye hanze ugwirirana wagira ngo. Ni Vuvu, nyakubahwa. Ariko ntabwo wasanga mwaramuguze. Niba ari Vuvu, uwo Vuvu wasanga mwaramuguze, afite imbaraga, yagera hano mukamuroga, nabyo byana. Oya, nyakubahwa. Sa ntabwo twamuroze. Ahubwo ikintu cyabayemo ni uko yaje agasanga ikirere cyo mu Rwanda aho naho yaravuye bidakorana, ahubwo umuvugizi aza baza kwiba inkoko inkoko. Sinzi impamvu muzana ngo ibirere. Ikirere cy'u Rwanda ni umutuku, icy'ahandi ni umukara. Gute umuntu aza ibirere bikamunanira? Bigenda gute? Rwose turakubwira. Ni bwa burozi bwanyu. We bamubwiye yuko nazaza ngo bazafata inkoko y'umuturanyi, umuvugizi we barayifata, baranayibaga, igisiga cye barakibaga, ariko twaje kucyishyura nyuma. Perezida, umuvugizi niwe uyoboye kirimo kubikurikirana. Mwaretse Iki gisiga gukina, bakibonye. musigaye mwirira amanyama. Inkoko y'umuturanyi barayiriye, ariko nyine icyo gisiga Mwari twaje mwayibye iyo kucyishyura. nkoko? Naje kumenya ko bayibye njye nari ndi hanze. Ariko perezida, uretse gatoya ibyo bibazo, umuntu w'umuyobozi biba inkoko gute ngo bashaka kurya inyama? Mwaje kurya, mwaje gukina umupira? Nyakubahwa, ni perezida wari wabitegetse ngo dushake uburyo ki Ariko twiba uyu inkoko. perezida wanyu ko numva Ntashobotse, nyakubahwa, bitewe n'uko atuma ikipe yacu bayirwanya cyane, bitewe no gucyocyorana n'abandi baperezida basebya. Ntabwo ari ukuyirwanya, ni ibyakagombye kuba. Ntabwo uzabona ikipe iri mu bintu nk'ibyo by'ibiziba, kudigadiga, niko nabivuga. Ureke kuyisuzugura. Saa tugiye kwisubiraho, ikipe ntabwo izamanuka. Aha ibyo nabyo kwisubiraho ni ijambo mpora numva muhora muvuga, ariko jyewe ntabwo nzahora nihanganira ngo tuzisubiraho. Tugomba gufata umwanzuro. Murakinnye mugiye hasi, mubaye aba nyuma rwose, kandi ndabona mubyishimira. Oya sa. Nyakubahwa. Aha, none kuki mwagiye hasi mudashaka kujya hejuru? Ni inzego ziba ziri kugongana. Inzego gute? Bisobanura twumva. Ni uko usanga bamwe bitana ba mwana, ugatuma ikipe iri gutereranwa, ariko tugomba kwisubiraho, tugomba kwisubiraho. Bitana ba mwana gute? Icyo nicyo nshaka kumenya hagati aho. Umuvugizi we n'abagenzi, ari agatsiko k'abagenzi be, ngo ni abayigogo, ngo utari umuyigogo ngo barakwemeza sa. Aha ikipe y'abasilamu murayifashe muyishyizeho umwanda. Ibyo mubizi ko abasilamu badakundana n'ibintu nk'ibyo. Amatiku ni mwebwe muyazanye muyashyiramo. Umuvugizi yambwiye yuko ngo ntabwo ngo banywa igikoma ngo n'urwagwa, ngo bajye gukina. His Excellence aratubeshyera. Aha basigaye banywa urwagwa n'igikoma. Ariko ngo bashaka ngo bigatuma ngo ikipe ngo itari kugira imbaraga cyane, ngo niyo mpamvu bashaka kuzajya bafata n'inzoga, ariko turi kuzinywa gusa. His Excellence ngira ngo ari Umuvugizi perezida. Nasobanure niba uzana iby'inzoga z'inzagwa ngo bazinywe. Indibidibi. Aha bigenda gute kugira ngo His Excellence, nkanjye Hemedi, urwo rwarwa kuva navuka nta nitwa njye, nta nubwo nzi ngo ziba hehe. Ariko ushobora kuba ufite izina gusa, idini ya gisilamu yigendera kure hawe. Aya nyakubahwa, idini nyibamo kandi nyirimo byuzuye. Aha ko bigusa ko mbona usa nkaho usomaho ku rwego buriya bugenda gute? Oya, ntabwo njya nsomaho, His Excellence. None Ni se ukuvuga ngo kuyobora gutyo bituruka he? Ni ubwenge udafite cyangwa? Perezida aratubeshyera. Ngira ngo ahari ibyo bintu yagumye kubitugeragezaho, adushyiraho ibintu byinshi, adushyiraho amakipe menshi ngo y'abarozi Umugabo ngo kugira ngo ashobora kuba abeshya cyane w'umuyobozi. Umuyobozi arabeshya cyane nyakubahwa, kuko adushyiraho ibintu byinshi Mwese byayo. kugenda mwinyuranamo muvuga kugeza na n'ubu uyu munota nta kintu kizima ndumva musobanura. Nyakubahwa, icyo nakubwira cyo, perezida ni umuntu umaze kwiteranya n'abantu benshi hano mu gihugu b'abayobozi b'amakipe, bituma ikipe yacu irwanwa cyane, bikaba n'intandaro yo gutsindwa. Urugero nko gucyocyorana n'abandi ba perezida, abacyurira ko bacuruza inzarwa, ndetse no kubetinga. Ninde yacuriye nabi tubyumve? Ngira ngo hari mwarabyumvishe, Perezida Trump, perezida wa Musanze, Aha ntuzi Yamucyuriye. uriya mugabo Parasite. Paraside, ko yamubwiye gacuruza urwarwa, ntabwo amafaranga ye angana n'aya perezida, ariko usanga n'ubundi amafaranga afite ntacyo atumariye, kuko ikipe n'ubundi igomeza kuba hasi. Kuko ibyo birumvikana rwose, ntacyo amaze, ntabwo ayo mafaranga afite icyo amaze. Ntacyo Ariko atumariye, nabyo nyakubahwa. biteye isoni kubona umuntu w'umugabo ari gucurirana n'undi mugabo ngo amafaranga. Bwana muyobozi perezida, waje gucurirana cyangwa waje gukina umupira? Byagenze bite? Hariya twari turi kugira ngo dushake imbaraga z'abafana bazaduherekeze tujye Nyagatare, tuzatwareyo igikombe. Aha ndabyumva. Cyangwa yanze kukugurisha urwagwa, buriya niyo mpamvu. Oya sa. None se kuki wagize amagambo menshi mu gucurirana gutyo? Byaturutse he? Abo dufatanyije kuyobora bambwiye yuko ari njye ugomba kuvuga cyane ngo kugira ngo ekipe igire imbaraga, bumve ko dukora cyane. Abo mufatanyije ninde hagati aho? Ni umuvugizi wa ekipe we. Ari nawe uri hano? Yego sa. Byagenze bite? Sangira ngo ahari icyabayemo, ibyo ubufatanye avuga ni uko twagombaga gufatanya nka komite yose, tukayobora ikipe neza, tukayifasha ibyo ikeneye byose kugira ngo dutware igikombe, ariko aza kuzana ibintu byo kuvuga ngo tugushake abarozi ngo bakomeye, ngo kuko turi buva tujya i Nyagatare, ndetse twaje no kubamanukana abo barozi bose, ariko abakinnyi bageraga imbere y'izamu bagatera mu kirere, wagira ngo nitwe bari baroze, sinzi. Nabyo, ariko amakipe ya hano mu Rwanda, sinzi niba mushaka ngo nzaze nikinira umupira rwose, ubenza Oya, His Excellence. byarabananiye. Mwebwe murifata byarabananiye. Wapi, His Excellence. Oya, hagati aho umwanzuro nshaka gufata nkanjye, ntabwo nzakomeza kwihanganira ibintu nk'ibi. Andi makipe mubona aho ageze. Yego, His Excellence. Ariko sinzi impamvu mudaterwa isoni n'ibyo mukora. Aha ndashaka rero mufate mwifatire umwanzuro, mugire icyo mumbeshya numva. Nyakubahwa, ngira ngo hari perezida ibintu byo kubetinga yazanye byatumye ikipe yacu isubira inyuma cyane. Aha noneho Bigera yajyaga mu by'amabeti cyane nabyo. Cyane cyane rwose, His Excellence, niho ubonera ko. Ariko sinzi impamvu, nasobanura impamvu yajyaga muri beti bitewe n'iki cyamujyanagayo. Murakoze. Turakoze, ariko tukoze iki kuba tugukosoye? Sobanura. Ntabwo nshaka kumva ngo urakoze, kuko ntabwo ukora hagati aho. Yes sir. Uko bari kugenda bavuga ngo ndabetinga. Aha ntabwo ubyemera ko betinga? Barabeshya sa. Nta n'umunsi n'umwe urabikoraho? Keretse igihe umuntu yigaga ku ntebe, akiri ku ntebe y'ishuri, ariko ubu ngubu. Oya, ntabwo turi mu gihe cya kera, ndavuga iby'ubu, ejo bundi. Oya sa. Ntabwo betinga? Oya sa. Arabetinga sa. Aha nibyo, dufashe ibigaragaza ko betinga hagati aho. Hari abantu bakore, hari ukuntu abantu babikora mu isura y'undi muntu, ariko byakozwe n'ikipe yose. Ikipe yose? Kuki ushaka kubishyira muri bose kandi yewe mfite amakuru ko ari wowe ubikora gusa? Emedi na bagenzi be barandwanya. Aha bakurwanya kubera ko betinga? Oya. Sa, nicyo Bo niko kuri. barabizana bakavuga ati ibintu byo kubetinga twabereka, ekipe yacu igatera imbere. Ahubwo bari kuvuga ngo bashaka kuzamura mu ikipe ya Kiyovu Sport bakanyirukana burundu sa. Oya, byo kukwirukana ntabwo, mwese muzagendera rimwe, ntabwo uzagenda wowe gusa, humura rwose. Sangira ngo hari Mwese muzagendera rimwe, ntabwo ibyo mukora tuzagira ukundi tubigenza, ikipe y'umujyi hariya mu fate. Sangira ngo ahari impamvu y'ibyo byose ni n'imihigo afite, yifuza kuko ikipe yacu izamanuka, kuko ibintu byo kubetinga, agura andi makipe n'ibindi ngo dutsindwe. Ariko nyine tugerageza kubishyiraho umucyo, ni nayo mpamvu nyine dushaka ko mwadufasha ke akavaho. Byo kugira ngo mutsinde? Byo kugira ngo tumwirukane, nyakubahwa. Sa, urumva ko dusangiye Aha ntabwo ibintu. nshaka kugira ngo rero nawe ibyo bireke, ntabwo ari mwebwe muzifatira umwanzuro wo kwirukana perezida wanyu. Yego nyakubahwa. Mwese muri kimwe, ntawe mutandukanye. Aha njyewe nabyumvise, kuburana ibintu by'abana bawe, abana bakiri bato, ntabuze icyo muvuga kizima natwara. Wowe perezida urakumbwira ngo mugiye gutera imbere, ubundi se ni ryari wigeze ubona ikipe itera inyuma? Byagenze bite? Aha, Sa, ekipe nyifata yari ifite ubukene bukabije cyane. Ubu ngubu nayihaye bisi bayigendamo, ifite ahantu bisi bajya gusa neza. wayihaye? Sa, ndetse zifite amadeni, ndishyura bihagije, ikipe igeze ahantu hameze neza, ariko Igeze aheza aho kujya inyuma igasubira inyuma gutyo. Sa, ni akabazo kabayemo agatekinike, tugiye kugakosora. Aha biriya ntabwo bikorana na tekinike, ahubwo sinzi tekinike, ntabwo ari amashanyarazi. Ni ikipe ugomba gufata ukayijyana mu nzira nziza rwose. Yewe ndabona mwinishimiye intsinzwi yanyu, ah? Aha nyakubahwa. Aha ndabona wagira ngo sinzi. Aha icyo rero naje kugira ngo tuganire ni ukugira ngo ni byiza ko nigereye muri mwebwe babiri, ni mwebwe nari nashaka cyane. Nshaka kugira ngo mubwire Abanyarwanda badukurikiye icyo mugiye gukora, kandi nikidakorwa, of course ngewe ikipe nzayishyira hasi cyangwa turebe icyo twakora. Okay, n'iki mushaka kugeza ku Banyarwanda? Nyakubahwa, ngira ngo ikipe turi gutegura ibintu byiza byinshi, ndetse icyo twabizeza ni uko tutazamanuka pe. Ikipe izaguma mu cyiciro cya mbere. Tugiye gushyiramo imbaraga zose zishoboka. Ngira ngo twariteguye, turagerageza, nubwo twagumye gukomwa mu nkokora no kuba turi inyuma, ariko ibintu biri kugenda neza muri iki gihe. Tugiye gutangira tujye mu mujyo mwiza, ni nacyo twasaba abakunzi ba Kiyovu mwese mwaza ku kibuga tukagerageza tugafatanya, kuko imbaraga zo tugiye kuzishyiramo kugira ngo ikipe ikomeze gutera imbere sa. Aha, ibyo nabyo nibyo, mwikosoye byaba byiza. Okay, umuyobozi nawe nagira icyo atubwira. Murakoze. Imyanzuro dufashe nuko iyi ekipe tugiye kuyiba hafi. bishoboka. Ubundi mwayibaga kure? Yiberaga Canada, afande. Aha, birumvikana. None ni gute ugiye kuyiba hafi? Bisobanure nabyo. Ni uko ari ahantu byashyiraga umuntu yashoramo amafaranga ye, ukabona atazagaruka, ukayashyira muri bizinesi zawe zizakungukira. Aha, za zindi bavuze za bet, ndabyumva. Oya sa. None nihe wayashoraga? Ni mu bitoro. Bitoro? Ariko none wazahisemo kimwe, ukayashora muri ekipi ikazamuka. Bitoro ntabwo uzabifata ngo bijyane mu kibuga bikine. Sawa. Uzafata Birunganira. abantu baza. Birunganira. Bitoro Birunganira. Bifasha abantu guta abakinnyi gukina hariya. Ukorayo amafaranga ukayazana mu ekipe kugira ngo biveho mu gihe amafaranga ataraboneka. Aha, kuki utazamura ekipe ngo ari ava aho kugira ngo ave mu bitoro? Sa kariya akaba ari akarima rusange, ntabwo aba ari akarima k'umuntu ku giti cye. Ni ukuri nguhaye. Ah, ndumva rwose nawe sinzi warashiritse isoni, ariko ntacyo, ndaje mbirebe. Ndaje, ngiye kuzajya nza kureba imyitozo yanyu. Nyakubahwa. Rebe, okay. Aha, hanyuma reka, hari icyo mwifuza kuvuga cya nyuma dusoze? Icyo nifuza ni uko njye nibanyirukana bazampe na bisi yanjye nyigendane. Aya bisi yo rwose ntabwo wayibona, wayishyize mu migabane y'ikipe. Oya sa Yarabetinze arya imitungo ekipe. Mu mazina sa yawe, ariko ni wowe wabarozi ubashyira hasi. Ntabwo ibyo rwose ntabwo byakumvikana, ntabwo wayibona. Oya sa, ko ni akarengane. Nta karengane karimo, ahubwo wowe wakwishyuza. Wamwishyuza ibintu. Uburyo wabashyize hasi, ntabwo wabona icyo ubishyura rwose, ndatekereza. Hanyuma umuvugizi nawe nagira icyo avuga dusoza. Kugira ngo icyo navuga ni uko yazagenda, hanyuma n'ibyadutwaye tuzabyihanganira nyine, ibisigaye tukagerageza kubyubaka. Ok, birumvikana, ntacyo, azabasigira iriya modoka namwe muzajye mugira, ariko ntabwo azagenda wenyine, niko nababwiye. Ok, ni byiza, murakoze cyane abantu twagiranye ikiganiro. Nizere ko kiraza kubashimisha. Bakigeraho bagisharinge, mwibuke no gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo dukomeze tuganire. Kandi murakoze, munezerwe, murakoze.